Niko yewe mwo, niko sha, nta kinyabupfura ugira, unyura ku bantu bakuru ntuvuge sha. Ariko abasaza b'iyi minsi mwabaye gute? Uri papa se, uri mama? Ndagusubiza, wowe uri iki cyane? Ariko warorowe wa mwana we cyangwa? Uri kubona ndi itungo se uri? Ariko sha, nanjye nari umusore sha. Wamaze shaho ibyo ngibyo kubimbwira igisaza cy'ubwanwa. Utigira za masore se, utigira za masore ubu kuko sha mwaramutse iraguma sha. Wantwara iki se? Aha, uretse ariko ni hahandi. Wantwara iki se? Nawe kariyo uri kwerekeza yewe. Reka nzerekeze, ariko ubona ubutaha ntuzongere no kumpagaritsa. Ubwo sha, n'undi munsi wa mwana we ntugire. Abasaza nkamwe umuntu agiye kujya banyuzamo iki? Ako ngo niyo vision nagirane nagirane ngo kariyo za vision sha. Ari Reka se, muri utanshinga. Make nicyo ngicyo wari umuhagarikije. Nase kundamutsa wa mwana we, ubundi kera twe tukiri abana ntabwo twacaga ku muntu mukuru tutamusuhuje. Wapfa se? Reka iba ndi umugisha usigaye. Buriya rero. Mbonyemo umugisha nyine. Muzehe, nkwiyame rero, uzongera kumpagarika nzagukubita, dore ko we niyo nagukubita utankurikira, kuko ugenda wunamye wagira ngo uhetse inyonjo. Niba utantuzongera. Uravuze ngo ndwaye inyonjo sha. Ariko se sha, ntayirwara sha, nawe wasaza se, wasaza he, niyo uri kwerekeza wa mwana we he, reka nikomereze. Komeza nyine, ahubwo watinda. Uzahura n'unsumba sha. Gusumba, ahubwo genda. Sha, ariko aho mana. Kugusuhuza nagusezera, genda iruke. Kandi ubwo nagiye sha, akubitwa n'inkuba, sinjya muri bingerageza. Ego mana, ego ko mama sha, buretse. Mwana, reka mbaze mubwire, ejo bundi yakubitanye n'icyana. Ibyo bintu ubwira habuze gato ngiye kubikubwira. Burya akombaza ubwira uwo mukobwa nta nubwo unamuzi. Yari umukobwa ufite amabuno, umukobwa man yari inzobe, none namurebaga nkavuga ati wallahi uwo muntu. Ariko nawe ugiye kuzaba ikigoryi twamukurikiranye, urakaba waramukurikiye ukamucira injiji. Akumva mva mwinjije none izina ry'Imana uwo mukobwa no kumuha biteye nabonaga bikaze byatanje. Hasi se warayimuhaye bite? Warayimuhaye? Man, ikibuno se yari afite ugira ngo njye nari no kubishobora kumubwira bite man? Baravuze, baca umugani mu Kinyarwanda rero ngo akagabo katirare ntikarongore inkumi. Kuko kutirarira rero udashyiramo, ntabwo uzarongora umukobwa w'i Kigali, ndakurahira. Akoma nawe ubanza uri kunyoza, ndaba narize primaire ngo nyirangize, nkaba nta kazi keza mfite mu bakobwa beza kugira ngo ushe. Shaka naho icyongereza cy'imihanda, good morning, good morning saa 8 naho. Afternoon, afternoon, I'm good man. Nkunda kugira tekereza neza icyo cyongereza, buriya ntabwo tuba kukikugira nama. Rijya bakakwigisha. Ubundi nize ibintu by'indimi, ubundi nuko buri imihanda yaje gutera. Wize indimi, niba twarize primaire rwose wize indimi, wize indimi. Za zindi z'umuhanda ndakoze. Uwo mukobwa yumva nkubwira, uri kumva? Ubu wakaba waramufatiranye, amahirwe aza rimwe mu buzima, amahirwe aza rimwe mu buzima. None se buriya n'ibintu bajya bavuga nyine, wenda nagenda nagira gutya na bosi, sibyo, na bosi bakabyumva, ariko se ikintu bajya nibaza buriya. Yanyaka n'amafaranga kandi by'amabya. Amafaranga nawe uramubwira ati amafaranga ari, uramubwira ati abantu b'iki gihe batakiyagera mu ntoki, amafaranga ari kuri konti, mukabanza mukajya iwanyu ugahita ukora curubaro none ubizi zera. Curumbara gusa ni akagongo nifite cya uri kuncuka cya ubwo nakumvishe, nakumvishe nabwo ushaka no kungira inama, wowe nakumvishe wowe. Akagongo gakora ibyo bintu ntabwo ari akuri gushakisha, niba warawuvunitse barawuciyemo kabiri n'umuhoro. Yabaye ako ntugasubirane uriya mukobwa ufite nyashi kuriya n'uruyogere. Siba aho ngaho se. Mbese Akagongo kibikisha. Abasaza musaza mwami n'ubwo ujyana mu Akosa mwabaye imfizi z'akarere. Ibisaza by'iki gihe byabaye temana. Kugira ngo wowe mu gihe cyawe se wari imfizi? Akosha ntabwo ari uko twarezwe. Iyo misiga itangiye gutuma ukora ubundi ibisaza nk'iki gihe, reba reba gutaka Uko warezwe kose ntabwo bitureba, nicyo kintu mbaje kumenyesha. Nushaka inzira mugende rwose wa musaza, kuko uri kuntera umutwe. Akosha iyo muza kumenya ko ndi mu zabukuru ntabwo bari kukuta. Izo zabukuru ntabwo zindeba cyangwa zitureba, ubu ziri muzirimo ariko ntabwo zirimo kuri twebwe. Oya mva we, reba ako ibisaza by'iki gihe byabaye temana, reba nk'ibi kiba cyiyambarishije we, do do sangwa umusore urabona umuntu Kugira ngo ibi cyangwa se aba basaza se kwiyenza gusa hari ikindi kibazo. Izuba ryabaviriye. Bano baba bahaze umunyate, baba bahaze umunyate, niyo mpamvu baba bari kuza kutubwira bino bigambo n'ibikamba. Reba ibintu akoma abasaza babaye ikiwe. Akosha Gashaje nta bwanwa gafite, dore reba ukuntu kari kureba. Buriya rero buriya mbabyara muri nk'abuzukuru. Wowe waratubyaye se? Abuzukuruza banje, mfite abuzukuru babiri. Batari twebwe, batari twebwe. Kino si cya gisaza cyamuhuguye ngo cyabuze n'abana bacu, ariko ubu ukuntu kiba kikuza kitubwira wehu wehu wehu. Cyaroze n'abana Bacyo b'abana b'abana bajya kubona. Fasha. Muze nawe uje kuturogana. Ntimukanshibaguzeho mutsingana namwe mwabana mwe. Ubwo se twe twangana nawe? Twe ubwo tuzasaza twanduranye, do twambaye ibintu bicitse, twe twarasaze. Sinkangane namwe sha, murayanyumva. Mbese ubundi uza tugeretse kure uza kutwendereza mu iyo uca inzira yawe ukajya uhetamye nk'uwariye ubugoro. Twebwe turi kwiganira ku by'imishinga yacu, ntabwo ibyo reka twanduza sida n'ubundi, dore do do. Ni mwebwe mwanyanduje se. Kandi gutemba mu maraso, do karakobanye, do nimundebe. Cyamuze urabura umusuzumwe kabisa kugira wipfire, icyo kimaze kumenyesha. Akoda niko mugaragara nagira ntese. Urabura umusuzumwe ngo wipfire. Kasyo we, nta kindi nabifuriza uretse kubavuma. Uratuvuma se? Waratubyaye? Wari isanzwe ufitanye abasaza bose sinzi ubwoba bufite n'iteka. Sinavumye bake mwabana. Ntabwo dukeneye ngo utuvume, ntabwo watubyaye wa rusaze wa ndindagire, ntabwo twe ntabwo turi kumwe nawe, tumuka. Ntubone ngo ndashaje. Tumuka cyatugukubita. Ariko sha nanjye nari umusore. Umusore wa hehe? Uzabaze sha, uriya muri 82. Ntabwo ibyo tubizi, nta nubwo byabaye duhari. Twavutse muri 2000 na Muri 40, uzaperereze mumenye amakuru, muri 82. Ntabwo dukeneye kumva inzitiri zawe z'abasaza. Nakubise umusore amanya 3 yahise ava. Ndebere ndebere, do yarakobanye, do ndebere jewe we nitwa gututse ubundi ugahita turi gutura. Ako sha nabakubita. Akomeze tuvuye mu magambo yawe, waje kumara iki hano hantu? Umva rero, ntabwo ari mwe mwari munzanye. Kugeza inzira yawe ugiye gugendera. Ntabwo tugushaka, ntabwo tugushaka, ntabwo tugushaka. Twakubishije, twakubishije kawe wa musaza we. Yamma. Njye nakubwiye ko tutwa Ko mubyeyi wawe. Umbyambyaye, umbyambyaye. Akosha. Akabana bihe, njye nakubwiye, umva, njye nakubwiye. Niko yemwe. Nabikubwiye. Niko yewe. Njye nabikubwiye, njye nabikubwiye, nakwica. Ibisaza nibi biba biri kwanduranya ku mamako ntacyo nyina tuzanakugwa. Ugize amahirwe nuko ndekuye, ugize amahirwe nari kugukubita sha. Wari kunkubita. Ugire ngo Wari kunkubita. Ugire ngo sha. Duhangane. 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 Duhangane sha. Duhangane, basaza. Egera nkwere tutanyigiza. Duhangane. Egera sha, aho nyegera. Kuko uri kugenda. Sha. Ingegera z'abasaza zisaza zanduranya. Umva, buriya ntumbone ngo ndashaje, nari kuguha bene wanyu sha, ntabwo nsaziye ubusa, utenda kure ngo nkwereke. Ukuntu nari kukwereka tucyakoze sha, ndakuvumye, ndakuvumye, sinavumye bake uko ndireba ngo ni za masore sha. N'undi munsi, n'undi munsi, wowe nuko yinyegereranye nanjye. Yego chéri, ntabwo ndakomeye kabisa. Yemba ari gufata viyo aho yatoye mu rugo. Yemba natembererwa nusu nakwicara mu rugo mba nkora iki? Mba ndi imburamukoro. We nta kibazo. Kabisa ntabwo nagakwima. Aho kuri phone se? We nta kibazo, ntacyo wamburanye. Nta kabizo n'ibindi nabiguha. We nta kibazo. Hano ukagira ikibazo reka tuba turi kumwe. Siko n'indege nayikugurira se mbaye mfite amafaranga. Nari gufata akavuyo muri hoteli nari nicayemo. Seriveri huta n'agafanta gakonje. Uzi byari by'ahantu no hasi koko. Yego kamuvugisha nawe mbonye umusaza. Kuraho kuko. Ari gusabiriza. Yego muze. Aya mabizi naya uzi nyirayo koko. Wayikise kujurungura rero muze. Bite byawe nyine. Uriya ntimukamenyere. Urumva? Uyu ni umuntu atayikwakana akayigukubita. Ndabaguriza amasoro. Uyu mutungo nyirawo urawuzi wowe. Ntabwo muzi nyine. Ngombwa se guza umuntu Gusa kundeba gutya koko. Muze natikuramo urushyi. Yewe mwana, Natikuramo urushyi nakakwahuranya. ntunsuzugure ku myaka zanjye wowe urumva. Ntabwo njye sinagusuzugura rero uri kunsuzugura uzi nk'uyu. Aya mabizi uzi igishoro byatwaye wowe. Ari igishoro wataye hose. Nayo iwanyu. Nayo umuhungu wanjye uba uziriye niba ari muri za Amerika yo za Kigali. Za Kigali. Si wowe wiyoreshereje. Utabyubakishije uko usanga kano muze. Si mpangane nawe wa mwana we. Ibinumbi intoki. Kuri za masoro. Ibinumbi intoki. Kuri za masoro. Kuko cyakwikuramo ingumi cyangwa urushyi Umfasha akarugukurira. nakwandagaza hano nkagusiba nkagushyira hasi nkagukandagira. Izo confidence zikuranye. Niko sha. Zikuranye. Umva. Ziko n'izi za tayikuni. Aha ntiwanyitiranyije wa mwana we. Ziko nari ndi kwivugana na sheri wanjye Sha. ukaza uyituramo umubiri. Umva sha, niba ari za masheri nanjye narajenge ntarayagize wowe. Ibeshe Siga utankubita ngo. Siga utankubita. zamura umugeri nkwereke. Buriya rero nzamuye amakote wa mwana we. Ntumvugiremo sha, urumva. Ntugire ngo nsingana nawe wa mwana we. Si mwararejwe cyangwa mwarorojwe. Muzehe nongere kuyamenya. Hano si paso, si wowe. Ugize ubu ni iki cyakutera cyane ngo ubuzima bwawe. Wari ndi kwivugana na sheri wanjye. Kuvugana na za masheri. Sheri wanjye ni sheri wanjye sari. Reka nkugire inama wa mwana we. Ye namurangira se. Dore mwene Ruvuto Rudoviko hariya hirya. Ndamubona. Byirirwaga muri za masheri mu gitondo shushu. Nimugoroba sheri. Siyagiye siyateye amada abakobwa b'abandi. Nawe niyo uri kwerekeza wa mwana we. Tera sari ubwo naba niteye umukobwa wawe cyangwa umwuzukuru wawe. Wayitere mwene wacu sha. Simbyara sha. Simbyara. Wabyaye he? Uzara muri karitsiye uzerera wabyaye uwe mukobwa wawe. Ako sha. Ntimwana agira ngo mucaracare mukore n'ako karaka. Wari ukwirirwa muri za masheri sha. Amayinite yahise mba nakwe si ibyo birakasa. Harya ngo uri mushonga rero sha. Songa rero nyine. Ako sha igihe nakubwiye ntukomeze kumvugiramo urumva. Nyine winumbi intoki se. Nabariya bashko nabo. Buriya ni abana banje kuriya. Buriya ni abana banje rero wowe uri igiki sha. Uri igiki wa mwana kandi ntabwo. Genda wa mwana we. Ukomeze umubite uziko na mama wambyaye atankubise ariko. Ariko njye nakwikubitira. Ukubita ndari. Ashobora kuba yarakoroye njye nakurera sha. Nkakugorora. Ndakwiyamye rero ugiye ku bantu wakubita njye simba mu. Warorowe. Uziko nakubashye. Nakubashye. Utubaha. Hajya ngo muri za masore. Muri za masore sha. Igisazo wagipfura umusatsi. Ngahireshe. Ibeshe nkwereke. Buriya na hariya mutuye ni uguhita hagendera. Ako nakubujije wa mwana wamvuye mu maso.